zishimira Imana cyane muri iki gitondo mu burinzi bwayo butangaje, ihora ishyiraho umugambi wayo mwiza, uburyo yita ku byaremwe byayo mu bice bigiye bitandukanye. Dushima cyane rero yuko turinganiza amahirwe ku byo tubona twe bwacu bya buri munsi, bibasha gutuma tubasha kuyizera kandi tukayigira ishingiro ry'ubuzima bwacu. Ni nayo mpamvu yashyizeho umugambi wo kutumenyesha ibyo yifuza kunyuka umuntu mu ijambo ryayo. Byari ngombwa yuko ikoresha ubundi buryo bwo kugira ngo ivugane natwe, ariko yabonye ko ikitubereye nk'abantu ari ijambo ryayo, kandi ibyo umutima w'umunyabyaha ukeneye byose muri iryo jambo yabishyizemo. Ni muri ubwo buryo rero aho Imana igomba gusanganiriza imitima yacu nayo ari muri iryo jambo, kandi ishyiraho kugira ngo ribe ibyiringiro n'uburinzi ku bantu bose b'igihe cyose, mu mateka yose, uhereye ku bayeho Imana yatangiriyeho kurema kugeza n'ababyawe nawe kugeza n'iyi saha. Dushimira Imana cyane rero ibyo bintu iba yaragiye ikora mu buryo iba yarabikozemo, impamvu yari ibikoreye ari nayo yandikishije mu ijambo ryayo kugira ngo tuyimenye. Rero reka dufate umwanya cyane uhagije kugira ngo tumenye cyane iby'ubwo bushake bwayo, nubwo atari uburyo kugira ngo dusobanure umurongo wose ku murongo, ahubwo ari uburyo kugira ngo dufate umwanya muto cyane wo kugira ingingo runaka twigaho, tureba z'ingenzi zihariye ku bijyanye n'umurimo w'agakiza n'ikimana yifuza kunyuka umuntu. Mbere y'uko rero dukomeza, reka twicishe bugufi dusenge. Turagushimiye Mana yacu, tugushimiye cyane yuko washyize ubugingo mu ijambo ryawe kugira ngo umuntu wese wizeye abashe kububonamo wihererwe icyubahiro. Reka rero mu mugambi wawe wo kudukiza, umwe wabitse muri ryo ndetse Mwuka wawe ukamuhatanga nk'umuhamya n'umufasha wo kugira ngo abane n'imitima yacu turyumve kandi ribashe kuri mu bugingo muri twe turyumvise. Udushoboze rero kumvira ubuyobozi bwe ndetse n'aho ijambo ryawe rituyobora, imitima yacu uyihe amatwi yumva, kandi nk'uko wavuze yuko kumva guheshwa no kwizera guheshwa no kumva, uduhe kwizera kubasha gusingira amasezerano yo mu ijambo ryawe, akaba yacu nubwo atari mu gihe cyacu byanditswemo, ahubwo rikaba rihamye kuri ku gihe cyacu natwe, kuko natwe ari ibyiringiro bitureba muri iki gihe. Twiringiye rero yuko ubwo bushobozi buduhaye, kandi imitima yacu reka ingingimiri ariyo umwanda ari wo wose wabonekamo kutizera watuma duha agaciro gake iri jambo. Mwuka wera hamwe n'ijambo ryawe biduhishurire iyo nkomyi ari yose, kugira ngo tubashe guhagarara imbere yawe tukuboneye nk'uko bikwiye. Ibyo ni byo twinginga kandi twiringiye kubiduherwa mu izina rya Yesu. Dushimiye cyane rero uburyo mu mugambi w'Imana, Imana ifite amahirwe menshi igenera muntu. Icyo tugiye kurebera hamwe rero ni uburyo ubuturo bwera bw'Imana, Imana ibweza y'ubwayo, uburyo ijambo ry'Imana ribigaragaza. Hari ubuturo bwera bwagiye bubaho muri Bibiliya bwerekana ubugiye butandukanye, duhereye ku buturo bwera bwavuzwe mu ijambo ry'Imana Mose yavuze yagombaga kurema, ariko butari ubwo yari yihimbiye ubwe, yagombaga gukurikiza icyitegererezo cy'ubuturo bwera bwari bwamaze kumwerekwa bw'icyo yagombaga gukora akurikije nk'uko Imana ibivuga mu Kuva igice cya 25 uhereye ku murongo wa 40. Imana yabwiye Mose iramubwira ngo ureme ubuturo bwera ukurikije icyitegererezo cy'ibyo werekewe ku musozi. Mu by'ukuri Imana ibwira Abayisiraheli bandemera ubuturo bwera nturi hagati muri bo, ntago ubuturo bwera Imana yagombaga kubuturamo butuzuye cyangwa se budafite ibyangombwa byagombaga kuba bishingiyeho kugira ngo ubuturo bwera Imana ibutahe. Imana yatanze rero ibyangombwa fatizo byerekeranye n'uburyo ubuturo bwera bwagombaga kuba bumeze, yerekana uburyo ubuturo bwera bwagombaga kuba bwubatse, ibyagombaga kuba bigize ubwo buturo bwera, uko byagombaga kuba biri kugira ngo kuko Imana ihamenye yuko ubwo buturo bwera buguye n'uko ibishaka ibone kubuturamo. Icyo rero ni igihamya kitwereka neza yuko igihe ibyo bintu byabaga bimaze kuzura, hagombaga kuboneka igihamya cy'uko Imana yashimye uwo murimo. Hanyuma noneho mu gihamya cy'uko yashimye uwo murimo hakabaho ikintu cyo kwifatanya n'abo bantu, cyangwa se mu buryo bwo gutaha icyo gikorwa kidasanzwe cyabayeho. Ubuturo bwera bwitwa ubwera ku mpamvu z'ikiburimo. Ntabwo ubuturo butandukanye n'ubundi dusanzwe tubona, cyangwa se aho umuntu aba, inzu yababamo, icumbi yabarizwamo, ibyo nabyo byitwa ubuturo.
ariko ubusobanuro bundi bwongerwaho bwerekana ukwera kw'ikintu ni umugambi uhishura uburyo ubwo buturo buri cyangwa se impamvu y'igikorerwamo nk'aho ngaho. Icyatumye bwitwa ubuturo bwera rero ni impamvu y'icyari kiburimo, ari nacyo cyatumye ubwo buturo buhinduka ubwera. Hari icyo umugaragu w'Imana Pawulo yavuze mu rwandiko yandikiye Timoteyo, urwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo ni mu rwandiko rwa mbere Pawulo, ni urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya 2 umurongo wa 20. Pawulo yaranditse ngo, yandikira Timoteyo, mu nzu y'inyumba ntihabamo ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa, ahubwo habamo n'iby'ibiti n'iby'ibumba, kandi bimwe babikoresha iby'icyubahiro naho ibindi babikoresha iby'ibiteye isoni. Nuko rero umuntu niyeza akitandukanya n'ibidatunganye, azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa icyubahiro cyerejwe, kigirira nyiracyo umumaro kandi cyatunganirijwe imirimo myiza yose. Icyo Pawulo yerekanye aha ngaha ni uko mu nzu habamo ibintu byinshi bitandukanye. Mu kuri inzu ishobora kuba ari inzu, ariko bitewe n'ibiyirimo ikaba yagira ubundi busobanuro. Na gereza yitwa inzu, ariko iramutse ihinduwe ntibe icyitwa gereza, ahubwo ikagerwaho gusengerwa, ntiyaba icyitwa gereza ukundi, ahubwo umurimo ukorerwamo mwaho niwo utuma ihindurirwa izina. Icyo Pawulo yerekanye aha ngaha ni uko muri iyo nzu iba irimo ibintu byinshi bigiye bitandukanye by'agaciro. Iyo ihindutse yerejwe gukoreshwa ibitunganye, iba ari iyo guhesha icyubahiro uwayejeje kugira ngo imubere iyo gukorerwamo imirimo ye. Rero niyo mpamvu iyo Imana yiyereje ubuturo, buba ari ubwo kuyikoreramo icyo kwiheresha icyubahiro no guhimbaza iby'icyubahiro cyayo. Imana y'ubwayo iri mu buturo bwayo. Ijambo ryayo ritwereka yuko ijuru ari ubuturo bw'Imana. Nimba ari ubuturo bw'Imana rero, twakwibaza ngo Imana y'ubwayo ntabwo yagombaga kuba ahantu hatera, yagombaga kweza ubuturo bwayo mu buryo bugaragara. Turaza kubona ubuturo bwera rero bwabaye mu mateka yose Bibiliya igenda yerekana. Ari ubuturo bwera bwabanjije Mose yeretswe bwabayeho mbere mu ijuru, ariko turaza kumenya nimba koko nabwo bwarahumanye kugira ngo Imana nayo yeze ubwo buturo bwayo uko byaje kugenda. Nidusoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 12, turahera kuri ubwo buturo bwera bwa mbere, ibyabubayeho n'ibyaburanze kugira ngo tumenye impamvu yabyo mu buryo bwuzuye. 12 mu Byahishuwe ku murongo wa 7, Bibiliya iratubwira ngo mu ijuru habaho intambara. Mikayeli n'abamarayika bati barimo kurwanya cya kiyoka, icyoka kirwana n'abamarayika bacyo ntibanesha, kandi mu ijuru ahabo ntihaba hakiboneka. Cya kiyoka kinini kiracibwa, ari yanze ka kera yitwa umwanzi na Satani, aricyo kiyobya bari mu isi bose. Nuko kijugunywa mu isi, abamarayika bacyo bajugunywa nacyo. Uko tubibonye aha ngaha, tubonye intambara Bibiliya yerekanye, ariko yerekanye ahantu yabereye ko ari mu ijuru. Ndetse iherezo ry'iyi ntambara tubonye yuko yaje kurangira hari umugabane umwe uciwe cyangwa se wigijweyo ibyanditswe byera byasobanuye. Ni iyihe mpamvu nyamukuru yari iteye kuba kw'ibi bintu? Iyi ntambara iturutse kuki? Ni iki cyari gitumye iyi ntambara ibaho? Ubuturo bwari ubuturo bwera, kandi koko aho Imana iri, Bibiliya iravuga ngo namwe mwe mukirana nk'uko so mu ijuru akiranuka. Imana yacu irera nk'uko ijambo ry'Imana ribyerekana. Ntabwo rero ari Imana igomba kuba ahari imyanda, ahubwo aho iri hose yagombaga kuba harangwa no kwera ndetse n'ubutungane nk'uko yagiye ibitegeka Abayisiraheli. Igihe Abayisiraheli bavaga muri Egiputa bajya i Kanani, Imana yari yabategetse amategeko ajyanye n'isuku, uburyo bagombaga kwifata, uburyo bagombaga kubaho mu ngando zabo, uburyo bagombaga kwitwara, uburyo byagombaga kuba bimeze kugira ngo icyitwa umwanda cyose, cyaba kigaragara mu mutima n'ikigaragara inyuma, gikurweho. Nta hantu hose Imana yagombaga kubiri hagombaga kugaragara umwanda, waba ari umwanda w'ibigaragara cyangwa se umwanda w'ibitagaragara. Niyo mpamvu mu ijuru naho ubwaho nk'ahari hari ubutungane bwuzuye, hari ikintu kidasanzwe cyabaye, hari icyo cyazanye inkomyi muri ubu buturo bwitwaga ubuturo bwera. Koko hari ikintu Bibiliya ihamya turi kuze kubona muri Ezekiyeli igice cya 28. Ezekiyeli igice cya 28 hari icyo umuhanuzi Ezekiyeli yavuze. Ngiye kugaruka kuri iki kintu cy'ubuturo bwera Imana y'ubwayo yaremye, cyangwa se ubuturo bwayo bwera bwo mu ijuru uko bwari buri n'ibyaburangaga. Hari imvugo shusho yakoreshejwe muri Bibiliya hano muri Ezekiyeli igice cya 28
yerekeranye ku mwami w'Itiro wavuzwe. Ariko reka mbere gato cyane ku murongo wa 11 tuze kumva amakuru yavuzwemo. Maze ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, mwana w'umuntu, curira umwami w'Itiro umuborogo, umubwire uti, umva ko umwami w'Uwiteka avuga ngo, wari utunganye rwose, wuzuye ubwenge n'ubwiza buhebuje, wahoze uri muri Edeni muri ya ngobyi y'Imana, umwambaro wawe wari ibuye ryose ry'igiciro cyiza. Odemu, Pitida, Yohamu na Tarushishi na Shohamu na Yasipi na Safiro na Nofekina na Barekita n'izahabu n'ubuhanga bwo kubaza amashako n'imyirongi byari iwawe. Mu munsi waremweho byose byari biringaniye. Wari warasigiye kugira ngo umukero ubutwikira, kandi nagushyiraho kugira ngo ube ku musozi wera w'Imana. Wagenderaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Wari utunganye bihebuje mu nzira zawe zose, uhereye ku munsi waremeyeho kugeza igihe wabonetswemo gukiranirwa. Wuzuye ubugomo ruzanywe n'ubugenza bwawe bwinshi bugutera gucumura. Nicyo cyatumye nkwirukana nk'uwanduye nkagukura ku musozi w'Imana. Narakurimbuye wa mukiro ubutwikira we, ngukura hagati y'amabuye yaka umuriro. Ubwiza bwawe nibwo bwateye umutima wawe kwishyira hejuru, kubengerana kwawe niko kononye ubwenge bwawe. Nakujugunya hasi ngutangariza imbere y'abami kugira ngo bakwitegereze. Aya magambo dusomye ahangaha Ezekiyeli yavuze yarengurizaga kuri uyu mwami w'Itiro. Nureba uburyo Bibiliya igenda isobanuramo ibintu, amagambo tubona muri Bibiliya, uburyo ijambo ry'Imana rivuga ibintu mu buryo bw'ishusho mvugo, turaza gusanga neza aya magambo arenguriza ku kintu kidasanzwe cyabaye mu buturo bwera, gishimangira amagambo dusomye mu Byahishuriwe igice cya 12 cyerekeranye n'intambara idasanzwe yabaye mu ijuru. Tubonye impamvu iyi ntambara yabayeho n'icyari kiyizanye. Ni ubugenza bwabonetse ko Bibiliya Yesu umukero ubutwikira wari utunganye cyane bitewe n'imiterere ye n'uko yari ari. Bibiliya yerekanye neza yuko kurabagirana kose kwari kuri muri we, ndetse ubwiza budasanzwe Imana yari yaramuhaye bwateye umutima wo kwisubiramo no gutekereza ukundi kuntu mu buryo Imana itigeze ihishura cyangwa se itigeze igaragara. Uko kuntu itigeze igaragaza rero ayo mahishurwa ameze atyo niko kwagiye gutera ingingimira idasanzwe mu buturo bw'Imana. Habonekamo ikintu kidatunganye, habonekamo umwanda wagombaga guhumanya ubutungane bwose bwari buri mu ijuru. Imana y'ubwayo rero kuko ari umutunzi w'imbabazi, ntabwo ari Imana ibana n'abandi, ahubwo ni Imana ibana n'abafite umutima wiyoroheje kandi bifuza gutungana. Ntabwo Imana mu kwanga umwanda no kwanga icyaha bituma itabasha gushyikirana n'umunyabyaha. Byumvikane neza, kuba turi abanyabyaha ntabwo Imana itwihunza kuko ishaka ubutungane gusa, ahubwo yuko ko ari umutunzi w'imbabazi, ikaba ifite kugira neza no gukiranuka kuzuye. Iba yifuza ko twiyegereza ngo iduhe umuti w'ikibazo dufite kandi ibashe kutugeza ku butungane bukwiriye. Iki nicyo cyabayeho rero kuri uyu mumarayika. Ijuru ryose rikangurirwa kugira icyo rimukorera, ariko igihe byari bimaze kunanirana, tweretswe neza yuko iyi ntambara yabayeho, kandi mu kubaho kwayo kukaba kwarakomeje kugenda bigera ubwo noneho Imana ifata icyemezo cyo kweza ubuturo bwayo aho yari iri kugira ngo igire icyo ikoraho. Ndagira ngo asobanure ikintu cy'ubuturo bwera. Hari ubuturo bwera Imana iba yishyiriyeho y'ubwayo cyangwa se yiyubakiye, ari nabwo n'ubundi Pawulo yavuze mu Baheburayo Yesu yinjiyemo butigeze bubambwa n'amaboko y'umuntu cyangwa se butigeze bukorwa n'amaboko y'abantu, ahubwo ubuturo bwera bwabambwe n'Imana y'ubwayo, nk'uko Pawulo yabivuze mu Baheburayo igice cya 9. Ubu buturo bwera Imana iba yiremeye ku giti cyayo, ntabwo bisaba indi mbaraga yindi kugira ngo bwezwe. Nta nubwo Imana irinda kugisha inama ibindi biremwe kugira ngo itunganye mu buturo. Igihe cyose ibona yuko hari umwanda wamaze kuzamo, icyagombaga gukorwa cyagombaga gukorwa kugira ngo ubuturo bwezwe ntikigere aho cyagombaga kugera, kuko ayo mahirwe yose hawe Satani. Ariko igihe Imana imaze kubona yuko Satani yafashe umugambi yamaramaje wo kutihana, Imana yagombaga gukora icyo yagombaga gukora mu mugambi wayo, ikiyereza ubuturo, ari nta bindi biremwe igishije inama, ari nta bundi buryo bundi ikoresheje bwo ku ruhande. Ubwo buryo rero yakoresheje bwari ubwo kugira ngo yeze ubuturo bwayo, ari nacyo cyakurikiyeho tugiye gusoma mu Byahishuriwe 12 uburyo bwo kweza ubuturo Imana yakoresheje. Murongo wa 7 12 mu Byahishuriwe. Mu ijuru habaho intambara, Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka. Icyoka kirwana n'abamarayika bacyo ntibanesha, kandi mu ijuru ahabo ntihaba hakiboneka. Cya kiyoka kiracibwa,
iri jambo birivuze ngo cya cyoka kiracibwa ni ijambo risesengura uburyo Imana yafashe icyemezo cyo kweza ubuturo bwayo bw'ijuru ikabukuramo icyitwa umwanda cyari kimaze kubonekamo, hanyuma noneho mwijongera kuboneka umutuzo. Ari nacyo cyumvikanye no ku murongo wa 10 ngo nuko ijwi rirenga rivugira mu ijuru riti noneho agakiza karasohoye gasohoranye n'ubushobozi bw'umwami Imana bw'ubwami bw'Imana yacu n'ubutware bwa Kristo wayo, kuko umurezi wa bene data ajugunywe hasi wahoraga barega ku manywa nijoro imbere y'Imana. Imana yafashe icyemezo none cyo gutangaza itangazo rivuga ngo wajuwe namwe abari rimwe nimwishime, kandi wanyanjawe nawe wasiwe mugushije cyane. Ibi bintu Imana yavuze byagombaga kubaho cyangwa se byanejeje ijuru yuko Satani avuyemo igihe ubuturo bwera bwejejwe, cyangwa se igihe umwanda ruri umuturo bwera ukuwemo, nta kindi gisigaramo uretse ituze n'ibyiringiro n'umunezero. Ari nacyo kintu cyerekanwa hano muri ubuturo bwo mu ijuru. Mu ijuru hari habaye imivurungano tumwe hano hejuru mu ntambara. Ntabwo nigeze nsesengura iby'iyi ntambara cyane kuko atari cyo naribuze kugarukaho, kuko n'andi makuru yandi atari buze kwibandwaho cyane, ahubwo turaza kureba ku cyo bita kweza ubuturo bwera nyirizina. Imana rero y'ubwayo yagombaga kwiyereza ubwo buturo, ntabwo yagombaga kugisha inama abamarayika, ntabwo yagombaga kugisha inama ibindi byaremwe, kuko bwari ubuturo bwayo nyirizina. Yagombaga kwifatira icyemezo cyo kwiyereza ubuturo itigeze igira uwigisha inama. Ubwo bwari ubuturo bwera bwa mbere tubona bwagaragayemo ikibazo Imana yagombaga kweza. Ubuturo bundi bukomeye Imana yakoze ari nayo yiremeye ku giti cyayo, ariko bukaza kugaragaramo umwanda igafata icyemezo cyo kubweza. Turaza kubona mu itangiriro igice cya kabiri, itangiriro igice cya kabiri, itangiriro igice cya kabiri, itangiriro igice cya kabiri. Ndasoma mbere ku murongo wa 4. Hari amagambo avuga ngo Imana ishyira Adamu muri Edeni. Uko niko kuremwa kw'ijuru n'isi ubwo byaremwaga. Ku munsi w'Uwiteka Imana yaremeyemo ijuru n'isi, kandi akatsi kose ko ku gasozi kari kataraba ku isi, n'ikimera cyose cyo ku gasozi cyari kitarakura, kuko Uwiteka Imana yari itaravuba imvura ku isi, kandi nta muntu wari uriho guhinga ubutaka. Ariko igihu cyavaga ku isi kigatosa ubutaka bwose. Uwiteka Imana irema umuntu umukungugu wo hasi, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Uwiteka Imana ikeba ingobyi muri Edeni mu ruhande rw'iburasirazuba, iyishyiramo umuntu yaremye. Uwiteka Imana iremamo igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa, imezamo igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa, imezamo igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi, imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi. Ndagira ngo gato se nkuvuga kuri iri jambo mbere yuko wenda nsesengura iby'ubuturo bwera bwavuzwemo aha ngaha. Hari ingingo ikomeye cyane yajengereje abantu muri no minsi cyangwa se muri iki gihe cyacu, yerekeranye n'igiti kimenyekanisha ubwenge bw'icyiza n'ikibi. Satani aha hantu yariganyije abantu mu buryo bukomeye, ku buryo abantu bafashe icyemezo cyo kwihimbira uburyo iki giti kimeze. Bamwe bagatekereza yuko ari uburyo bwabayeho bwo gusambana hagati ya Eva ndetse n'inzoka, nk'uko bamwe bajya babivuga mu bucurabwenge bwabo. Ariko na murongo wa Bibiliya ubisobanura, nta naho Imana yigeze itanga icyo gihamya kimeze gityo. Nta nubwo rwose uburyo Imana yasobanuyemo bw'ibintu byabayeho butandukanye n'uko ijambo ry'Imana ryabigaragaje. Mu buryo bwumvikana rero, Imana yerekanye ubusobanuro bw'icyaha. Icyaha mu Baroma igice cya 7 umurongo wa 7 kugeza ku wa 8, Imana yerekanye yuko ari ukwica amategeko. Bibiliya yongera kuvuga yuko umuntu uzi gukora neza ntabikore bimuhindukira icyaha, ndetse yongera gushimangira neza yuko icyaha ari ukutizera ijambo ry'Imana. Ibi byose nk'ubusobanuro bwagiye butangwa, Imana yerekanye icyaha icyo ari cyo. Ni ubusobanuro bugera kuri bune bwagiye buvuga muri Bibiliya bwerekeranye n'icyaha. Umurimo wose ukora ngo kutizera Bibiliya wita icyaha. Ibyo byose rero Bibiliya yagiye igaragaza icyaha icyo ari cyo. Icyaha rero byari bihagije kugira ngo Imana ibwire Adamu na Eva yuko iki giti batagombaga kugikoraho kimenyekanisha ubwenge bw'icyiza n'ikibi. Ntabwo ngiye gusesengura iby'iki giti, ariko reka nkivuge kuko nzi ko ari urujijo rukunda kuza mu bantu. Iki giti tubonye aha ngaha, itegeko ryatanzwe ryo kugira ngo ibiti byose biri mu ngobyi bimere uko byagombaga kumera, ni nako n'ikindi nacyo cyavuzwemo umwaha cyagombaga kumera. Umurongo wa 9,
Uwiteka Imana imeza igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa. Imeza n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi, imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi. Tubonye ibiti byose biribwa byamezemo hano, tubona igiti cy'ubugingo cyamezemo hano, ndetse tubonye n'irindi tegeko ridasanzwe ryo kumeza igiti kimenyekanisha ubwenge bw'icyiza n'ikibi. Hano tubonye hano muri iyi ngobyi. Iyi yari ingobyi hano tubonye ku murongo wa 8 Imana yakebeyemo Adamu na Eva bagombaga kubamwo nk'ubuturo Imana yari iremye, cyangwa se nk'ahantu Imana yari ishyizeho kugira ngo ituze abantu yari imaze kurema. Mu gice cya mbere ku murongo wa 26 Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe, batwara amafi n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo yose n'igikururuka hasi cyose. Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Imana imaze gushyiraho ikindi kiremwa gishyashya inacyubakiraho kuba hitwa ubuturo bwayo. Naho cyagombaga kubananira n'Imana, naho Imana yagombaga kugisanga. Impamvu hiswe ubuturo bwera rero nuko Imana yo ubwayo kuko yera yagombaga kuba muri ubwo buturo, yagombaga guturana nayo muri izo ngo, yagombaga kubana nabo muri iyo ngobyi. Aho hantu bagombaga kubananira muri iyo ngobyi niho hatumye aho hantu hahinduka ubuturo. Imana yagombaga kubananira n'abo bantu mu by'ukuri. None niki cyabaye kidasanzwe muri ubwo buturo kandi Imana imaze kubushyira muri aba bantu, imaze kubushyira muri aba bantu? Murongo wa 15 Uwiteka Imana ijyana uwo muntu imushyira muri iyo ngobyi ya Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde. Uwiteka imuha amabwiriza yagombaga gukurikiza, imutegeka uko yagombaga kubaho, imubwira ibyagombaga gukurikiraho, imwereka umurongo wo kwizera yagombaga kugenderaho, imwereka ibintu byagombaga gutuma ubuturo bwera bukomeza kwera nk'uko Imana yari yarabivuze. Nitureba no ku murongo wa 16 hari amagambo Bibiliya itubwira avuga ngo Uwiteka Imana iramutegeka iti ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi ujye ukirya, ujye urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Imana yari itanze irindi tegeko ryagombaga kumvirwa muri ubwo buturo bwera. Kugira ngo bwitwe bwera rero bwagombaga gucungwa kandi bwagombaga gukorerwa umutekano. Uko tubizi byanze bikunze, nubwo nta mirimo yindi twaba twakoze, iyo bwije umuntu aba agomba gukaraba. Inzu nubwo nta kindi cyaba cyayihumanije, ibigomba gukorerwa isuku kugira ngo yasuku ihoreho. Kugira ngo ubuturo bwera bugome bwera cyangwa se bukomeze kwera, nuko isuku yabwo igomba guhoraho cyangwa se kwezwa kwabwo kugomba guhoraho kugira ngo bibe bwera koko. Rero hari ikintu kidasanzwe cyabayemo, habayeho rero gutandukira ku mahame ijuru ryari ryatanze. Hari ikintu Imana yari yababujije hano tubonye ku murongo wa 17, ari nacyo cyaje kugaragara ko kitigeze kitabwaho hano ku murongo wa 3. Imana yari yababwiye byagombaga kubaho, ibasobanurira ko inzira bagomba kunyuramo yari imeze, ibabwira icyagombaga gutuma ubuturo bwera bari barimo bukomeza kwera mu buryo bwumvikana. Hari ibintu byinshi ntari buze gutindaho cyane kuko turi buze kwibanda cyane ku by'ubu buturo bwera, bwa buturo bwera bw'ibigaragara Imana yagiye ivuga, bwa buturo bwera bwo mu mutima, kuko nabwo turaza kubugeraho. Icyo turi buze kubona ahangaha kuri ubu buturo bwera bwa kabiri turi kubona, turakimana ku murongo mu gice cya 3 duhere ku murongo wa 1. Inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zose zo mu ishyamba Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti ni ukuri koko Imana yaravuze iti ntimuzajya ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Uwo mugore arayisubiza ati imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'izo y'ingobyi n'iz'Imana yatubwiye ngo ntituzazikoreho tutazapfa. Iyo nzoka ibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko umunsi mwariyeho amaso yanyu azahweza mugahinduka nk'Imana mukamenya icyiza n'ikibi. Satani yazanye ubundi butumwa butandukanye nuko Imana yari yagennye gahunda yayo. Yazanye indi mabwiriza mashya, yazanye indi murongo mushya, ari nawo wahinduye umurongo Imana yari ishyizeho, kandi Imana y'ubwayo yari yarivuganiye nabo. Ibi ni nabyo yari yarabujije abantu igihe yakuraga Abisirayeli muri Egiputa. Hari ikintu Imana yabategetse, ari nacyo n'ubundi yabwiye Adamu na Eva, na n'iyi saha ibwira buri muntu wese uriho muri iki gihe. Mu Gutegeka kwa 2 igice cya 13 umurongo wa 2, ibimenyetso by'abahanuzi b'ibinyoma. Umurongo wa 2, muri mwe nihabonekamo umuhanuzi cyangwa se umurosi akakubwira ikimenyetso cyangwa se igitangaza, icyo kimenyetso cyangwa se icyo gitangaza kigasohora, icyo yakubwiye agira ati duhindukirire izindi mana utigeze kumenya tuzikorere.
ntuzemere amagambo y'uwo murozi cyangwa se uwo murosi, kuko Uwiteka Imana yanyu izabibagerageza ngo imenye yuko mukundisha Uwiteka Imana yanyu imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose. Ahubwo mujye muyoborwa n'Uwiteka Imana yanyu, muyubahe, mwitondere amategeko yayo, muyumvire, muyikorere, muyifatanyeho akaramata nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Birashoboka yuko Satani ashobora gukoresha inzira za bagenzi bacu, akaba yatubwira ibyo twabanaga ko bidashoboka, bigashoboka amaso yacu abireba. Kandi icyo n'ubundi hano bavuze mu gutegeko kwa kabiri, koko icyo uwo murosi yagombaga kuvuga birashoboka ko cyagombaga kubaho kandi kigasohora. Ariko turibaza iki? None ijambo ry'Imana ryari ryarahamije mbere. Bibiliya iravuga ngo ijuru n'isi bizashiraho ariko amagambo yanjye azahoraho. Amagambo y'Imana ntahinduka rero. Ni muri ubwo buryo rero icyo Imana yarabwiye Adamu na Eva ntabwo bagombaga kugishidikanya kugeza aho isi yagombaga kurangirira. Ntabwo itangiriro ry'amagambo y'Imana rigira ahantu risoreza kugira ngo wumve yuko noneho iby'Imana ari babwiye byari bifite manda. Bikaba byaragombaga kuba birangiriye mu gihe byagombaga kuba bimaze kuvugirwamo. Imana rero yababujije kurya kuri iki giti, kandi kukijyaho kwagombaga kubazanira kwandura no guhindana, kwagombaga gutuma nabo ubwabo bahumanya ubuturo Imana yari irimo bwitwaga ubwera. Ubuturo bwera ariyo Edeni turi kubona aha, nta ruhare na rumwe Adamu na Eva bigeze babigiramo kugira ngo bayihabwe. Imana yaragiye irayitunganya iyishyira hariya, imaze kubara ibirazi baterekamo, no kuvuga ngo bashyizwe mu nzu yuzuye. Nta kintu na kimwe bigeze bakora rero. Ni ubuturo bwera Imana y'ubwayo yikoreye cyangwa se yiremeye. Igihe rero byari bimaze kugaragara yuko hari ikintu kidasanzwe cyabayeho, murongo wa 6 aho twari turi mu itangira igice cya 3, uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi kari cy'igikundiro kandi kari cyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya, ahaho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Amaso yabo bombi arahweza, bamenye yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini biremera ibicocero. Bibiliya itweretse ibintu byabayeho. Itegeko ry'Imana ryari rimaze kwicwa, ubuturo bwera bwari rimaze kwandura, ikibi cyari kimaze kugaragara muri Edeni. Icyo Imana yari yarabujije cyari kimaze gukorwa, umwanda wari umaze kuvuka. Icyagombaga gukurikiraho mu buryo kugira ngo Imana yeze ubu buturo, kandi kugira ngo ibweze ubuturo butigeze buremwa n'umuntu, ubuturo bwera Imana y'ubwayo yiremeye. Hari ikintu Imana yagombaga gukora y'ubwayo, kuko yabaga yabwikoreye bwitwa ubwayo. Ntabwo yagombaga kurinda kugisha umuntu inama yo kugira ikintu ikora. Ibi bintu bibiri biratandukanye. Ubuturo bwera Imana yaremye n'ubuturo bwera abantu baremye buba butandukanye. Ubuturo bwera bw'abantu ari nabwo ndibuze kugarukaho mu kanya, iyo umuntu yaburemye kugira ngo Imana ibuturemo, irabanza igasaba ibyangombwa bigomba kuzuzwa, bigomba gukurikizwa kugira ngo Imana yemere kuza kuba muri ubwo buturo umuntu yaremye. Iyo imushimye ikabona yuko uwo murimo w'umuntu utunganye ku mpamvu z'uko uwo muntu yemewe gukorana n'Imana, Imana ishima uwo murimo, yarangiza ikabona yuko ari byiza, ikemera kwifatanya n'icyo kiremwa cyayo. Ariko iyo hagize umwanda uboneka muri ubwo buturo, Imana ikabona yuko nta kindi kintu kiri buze gukorwa kugira ngo ubuturo bwezwe, ntabwo yirirwa ibyigana n'umuntu, ahubwo yirisohokera ikigendera, igasigira umuntu umudendezo we, agasigara muri ubwo buturo. Ari nayo mpamvu igihe Abayisiraheli bangaga Yesu nka Mesiya, Yesu yahise asohoka mu rusengero arangije ababwira ngo dore iyi nzu yanyu muyisigiye wari umusaka. Impamvu Yesu yababwiye ayo magambo ni uko Yesu atagombaga kuza kubyigana n'abo bantu muri uru rusengero. Nibo bari bararubatse n'amaboko yabo, ariko kugira ngo Imana iziture muri bo cyangwa se iture muri urwo rusengero cyangwa se ibane nabo muri ubwo buryo, nuko bagombaga kumvira amabwiriza yayo, hanyuma yabona yuko ibyo ishaka byujujwe koko, ikemera kubana n'ubwoko bwayo. Kuko Bibiliya iravuga ngo dore ihema ry'Imana rizaba hamwe n'abantu bayo, bazitwa ubwoko bwayo. Niba ihema ry'Imana ryagombaga gushingwa koko Imana ikabana n'ubwoko bwayo, birumvikana neza yuko kuko Imana iba itagize urundi ruhare rundi rugaragarira amaso rwo kugira ngo yubakwe ubwo buturo cyangwa se yubakwe iryo hema, yo yagombaga gufata icyemezo cyo kugira ngo isigire abantu cyangwa se isigire bene nyubako ibyabo, cyangwa se ibasigire ibyo biti byabo, hanyuma y'ubwayo yigendere. Icyo rero tubona ngaha kuri ubu buturo bwera bwa kabiri, nuko igihe bwari bumaze kwandura cyangwa se bumaze guhumana, ikintu kidasanzwe turi buze kubona nuko Imana yafashe icyemezo cyo kwigisha no guhugura. Hano hereka ku murongo wa 8, ubumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri iyo ngobyi mu mafu ya Nimusi. Wa mugabo na wa mugore bihisha hagati y'ibyo biti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana. Uwiteka Imana yahamagara uwo mugabo iramubaza iti urihe?
arayisubiza ati numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi ntinyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. Iramubaza iti ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Wariye kuri cya giti nakubujije kuryaho? Uwo mugabo arayisubiza ati umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'iki giti ndazirya. Yerekanye impamvu y'icyaha, kandi mu by'ukuri ikintu hano cyari kibayeho nuko Imana ashaka kugira ngo isobanure iby'iri somo n'ubundi yari yarabwiye Pawulo, cyangwa se Pawulo yigishije mu Baroma igice cya Abaroma, bandiko Pawulo ari Abaroma igice cya 3, Abaroma igice cya 3 ndasoma mbere ku murongo wa 19. Bibiliya iravuga ngo tuzi yuko iby'amategeko avuga byose ababwira abatwarwa nayo kugira ngo akanwa kose kazibwe, kandi abari mu isi bose batsindirwa n'urubanza imbere y'Imana. Uko imbere yayo ari nta muntu utsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, uko amategeko ariyo amenyekanisha icyaha. Imana yari yongeye gusubiza itegeko imbere y'amaso yabo. Itegeko yari yabahaye yari yababwiye ngo ntimuzarye kuri iki giti. Imbere y'Imana rero n'imbere y'amategeko akanwa kabo kagombaga kuzibwa. Nta mpamvu n'imwe Adamu yari afite yo kuba yariye kuri cya giti, nta n'ubusobanuro bundi yagombaga gutanga bw'impamvu zatumye kiryaho. Ari nayo mpamvu igihe cyose yari ataremera umurimo w'amategeko yagaragaje neza yuko umugore yo wamwoheje, cyangwa se umugore Imana yamuhaye wamuteye kujya kuri icyo giti. Imana imaze kubona yuko ari nta gisubizo gihari, yerekana ibyiringiro agombaga kongera guha uyu munyabyaha ku murongo wa 15 w'icyo yagombaga kumukorera. Rero ibi birangiye, cyangwa se aya mabwiriza avuyeho, hari ikintu kidasanzwe tubona ku murongo wa 22 Imana yerekanye cyakozwe kuri ubu buturo bwayo bwera. By'umwihariko ku murongo wa 22 Imana ikura Adamu na Eva muri Edeni, cyangwa se ikura Adamu muri Edeni. Icyo yari bakuriyemo nuko ubuturo bwari bumaze guhumana, kandi ibona nta kindi kintu cyakorwa kugira ngo ubuturo bwera bakomeze kubuturamo kandi bahumanye. Ahubwo Imana yagombaga kubagenera andi mahirwe yabo by'umwihariko, ariko andi bari barahawe bwa mbere yari amaze kubaca mu myanya y'intoki, kuko ibwiriza bari bahawe byagombaga gukurikizwa ryari ritacyubahijwe mu buryo ryari ryatanzwemo. Murongo wa 22 handitse ngo Uwiteka Imana iravuga iti dore uyu muntu ahindutse nk'imwe muri twe ku byo kumenya icyiza n'ikibi, none atarambura ukuboko agasaruma ku giti cy'ubugingo akarya akarama by'iteka ryose. Icyo cyatumye Uwiteka imwirukana muri iyo ngobyi muri Edeni kugira ngo ahinge ubutaka yavuyemo. Nuko yirukana uwo muntu, kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo muri Edeni rwerekeye iburasirazuba ishyiramo abakerubi inkota yaka umuriro izenguruka impande zose ngo ibuze inzira ijya ku giti cy'ubugingo. Imana itweretse ikintu kidasanzwe yakoze, yirukanye abo bantu ibakura muri Edeni. Irangije imaze kubakuramo, kuko nta kindi yagombaga kubakorera, bwari ubuturo bwayo bwandujwe, bwari ubuturo bwera bwari bumaze kugaragaramo umwanda. Imana ifata icyemezo cyo kwiyereza ubuturo bwayo mu buryo bwumvikana. Ubu nibyo tumaze kubona uburyo Imana yize ubuturo bwayo, kandi uburyo ibikoramo. Hari kiba giteye Imana kugira ngo ikore ibi bintu, nta kindi kitera kurakara, nta kindi Imana igira ifuhe kitari icyaha, kuko icyaha nicyo gitandukanye umuntu n'Imana. Icyaha nicyo kibasha guhumanya ubutungane bwayo, icyaha nicyo kibasha kugira isi ikagishyira ku bintu byose Imana yerekanye mu ijambo ryayo. Tubonye umugabane wa mbere w'ubuturo bwera bw'ijuru, uburyo Imana yabwejeje ikuramo Satani. Umugabane wa kabiri, uburyo Imana yejeje Edeni mu buturo bwayo yiremeye ibukuramo umuntu wari umaze gucumura. Umugabane wa gatatu tugiye kureba ni ubuturo bwera Imana yategetse Abisirayeli bagombaga kubaka igihe bari bamaze kugera mu butayu. Mu gice cya 25 cyo kuva hari ubundi buturo bwera Bibiliya yerekana bwongeye kuvugwa bundi bushya, kuko ubuturo bwera bugaragarira amaso bwari butaragira ubundi busobanuro bundi buvugwaho bw'ibitagaragara, ahubwo harakivugwa cyane ubuturo bwera bw'ibigaragara. Ari nabwo Imana yabwiye Abisirayeli hano mu gice cya 25 cyo kuva ngo bandemere ubuturo bwera nturi hagati muri bo, cyangwa se nturi hagati yabo nk'uko Imana yari yabibasabye mu ijambo ryayo. Murongo wa 9 muzabureme buse n'icyo ngiye kukwereka, uzabureme buse n'ibyo ngiye kukwereka byose, icyitegererezo cy'ubuturo n'icy'ibintu byose nk'uko Imana yari bitegetse Mose. Aya mabwiriza Imana yari bahaye ubuturo bwera ko bwagombaga gukorwa. Ubu n'ubuturo bwera bwari icyitegererezo cy'ubwari buri mu ijuru, bwari bugizwe n'imigabane ijambo ry'Imana ryasobanuye. Yari imigabane ibiri, cyari igice cya mbere cy'urugo, hakaba n'ikindi gice bitaga ihema ry'ibonaniro. Iyo migabane uko ari ibiri, muri iyo migabane yose hari imirimo yagombaga gukorerwamo, ko muri buri mugabane hari icyagombaga gukorerwamo, hari umurimo wagombaga gukorerwa muri buri mugabane. Mu rugo habagamo igicaniro, hakabamo n'igikarabiro,
mu ihema hakabamo imigabane ibiri, umugabane wa mbere w'ahera n'undi mugabane w'ahera cyane. Iyo migabane yose niko Imana yari yareretse Mose ko yari iri, uko yagombaga kuba imeze, ibyagombaga kuba biyigize. Mose yabwiwe neza uburyo yagombaga kuyubaka, abwirwa ingano z'ibyagombaga gushyirwamo, mezire zagombaga gukurikizwa, nta bundi buryo bundi bushya bwagombaga gukurikizwa mu buryo bwumvikana kugira ngo amagambo y'Imana asohozwe, cyangwa se kugira ngo Imana ishyireho umurongo kugira ngo ibintu byayo bigende nk'uko bigomba kugenzwa. Ntabwo ari ubwenge bwa kimuntu bubikora, nubwo ibintu byari inyubako igaragara nk'aho yaremwe n'amaboko y'abantu, ariko hari itegeko Imana yari yatanze. Hano mu gice cya 31 ku murongo wa mbere, Uwiteka abwira Mose ati, dore mpamagaye mu izina Besaleli mwene Uri Yahuri wo mu muryango wa Yuda, mwuzuza umwuka w'Imana ngo agire ubwenge bwo guhimba n'ubwo gutora n'ubuhanga bw'ubukorikori bwose, bwo guhimba imirimo y'ubuhanga no gucura izahabu n'ifeza n'imiringa no gukeba amabuye yo gukora gahunda z'umurimo y'ubuturo bwera, cyangwa se uko ubuturo bwera bwagombaga kuba buri. Imana yagombaga gutanga ubwenge, niyo yagombaga gutanga uburyo ibintu byagombaga gukorwa. Burya icyo bigaragara cyo hano tumaze kubona nuko Bibiliya yavuze ngo ibyo twakiranitsemo byose ni ubufwambagara. Igihe cyose twe tubona yuko gukenuka kwacu gushingiye ku byo twakoze, tukaba tubona yuko ubuturo bwera bwabonetse bivuye ku kuba hari ibintu twe twakoze byabasha gushimwa n'abantu mu buryo runaka, ntabwo ibi bintu Imana iri kubivuga, nta nubwo ariko ibisobanura. Ahubwo icyo turi kubona ahangaha gikomeye ni uko no mu iyubakwa ry'ubuturo bwera Imana y'ubwayo itanga ubwenge bwo kugira ngo ubuturo bwera bwubakwe. No mu kantu keza umunyabyaha yakora, Imana iba yabigizemo uruhare. Haba hari uruhare rw'Imana, yaba yabibonye yaba atabibonye, yaba yatekereza yuko bimugwiririye cyangwa se bitamugwiririye, haba hari uruhare rw'Imana rwabonetse muri ibyo bintu. Nubwo rwose umuntu atabyiyumvisha, Imana ni itanga ubwenge bwo kugira ngo ubuturo bwera bwubakwe. Ni nacyo tubona kuri Abisiraheli, ubuturo bwera bwarubatswe buruzura. Ntabwo ndi buze gusobanura iby'ubuturo bwera cyane, ahubwo ndaza kwisesengurira cyane ku byerekeranye n'ubuturo bwera, uko bwezwa n'uko Imana yereza ubuturo bwayo. Ubuturo bumaze kugaragara ko bwejejwe cyangwa bumaze kuzura nk'uko tubibona mu gice cya 40 cyo kuva ku murongo 34, maze cya gicu gitwikira ihema ry'ibonaniro, ubwiza bw'Uwiteka burabagirana bwuzura ubwo buturo. Mose ananirwa kwinjira mu ihema ry'ibonaniro kuko icyo gicu cyari kiburiho, ubwiza bw'Uwiteka bukuzura ubwo buturo. Ariko hejuru mu mutwe w'amagambo uvuga ngo ubwiza bw'Uwiteka bwuzura ubuturo. Kandi umurongo 36, kandi mu rugendo rwabo uko igicu cyaterwaga kuri ubwo buturo, Abisirayeli barahagurukaga bakagenda, ariko icyo gicu kitaterurwaho ntibagende bakageza umunsi giteruriweho, kuko igicu cy'Uwiteka cyabaga kuri ubwo buturo ku manywa, hakabaho umuriro nijoro mu maso y'inzu y'Abayisirayeli yose mu rugendo rwabo rwose. Mu rugendo rw'abantu uko Imana igendana n'abantu bayo, uko aho ubuturo bwera buri haba hari ikimenyetso cy'uko Imana ihari, cyuko ubuyobozi bwo kugira guhera ku imfatizo z'ubuturo bwera, guhera igihe ibintu bitangirira. Uko Pawulo mu rwandiko yandikiye Abakorinto urwandiko rwa mbere igice cya 3 uhereye ku murongo wa 10, Pawulo yaranditse aravuga ngo, nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana, nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge undi muntu wese yubakaho. Arangije aravuga ngo nuko twirinde uko twubaka kuri urwo rufatiro, kuko nta rundi rufatiro rundi rwashyizweho uretse Kristo gusa. Niba Yesu ari we rufatiro rero, aho ibintu bitangirira ni ku Mana, kandi naho byuzurira niho itangiriro. Ni nayo mpamvu bivuga ngo ni nge Alpha na Omega. Rero mu gutangira k'ubuturo Imana yerekanye yuko yatanze ubwenge bwo kugira ngo bwubakwe, no mu gusoza kwabwo imaze kubona ko ibintu byubatswe nk'uko yabishakaga, yo igaragaza yuko yashimye umurimo wabo nk'ikimenyetso cyo kugira ngo ize ishyikirane nabo, iturane nabo nk'uko yari yabibategetse. Ariko mu guturana nabo kwabo yagombaga kubaha amabwiriza yagombaga gukurikizwa. Yababwiraga ibijyanye n'iby'ibyaha byagombaga gutambirwa ibitambo, yababwiraga ibijyanye n'uburyo umunyabyaha agombaga kumenyeshwa iby'icyaha cye, uburyo umurimo wo kweza abantu ndetse no kweza ubuturo wagombaga gukorwa. Igitabo cy'Abalewi cyerekana ibijyanye n'ibitambo byagombaga gutangwa ku mpamvu z'icyaha, uburyo icyaha cyagombaga gukorwa mu bantu ndetse no mu buturo. Ariko icyagombaga guhumanya ubuturo byanze bikunze cyari icyaha, ari nacyo cyazanye ingorane mu buturo bwose twamaze kubona bwagiye bugandura cyangwa se bwagiye buhumana nyuma y'uko bwejejwe. Ubuturo bwera Imana irabushima ikabweza, yamara kubweza hagira umwanda ububonekamo igakora ibyo igomba gukora kugira ngo ibweze. Mbese ubu buturo bwo amaherezo yabwo yaje kuba yaha.
tubona ibyaje gukurikiraho abayisirayeli ko bagiye bahindura imibereho yabo, uruzerero rwabo rwo mu butayu uko byagiye bibagendekera kugeza igihe bageze iwabo i Kanani. Noneho Imana igatanga amabwiriza y'uko bagombaga kubaka urusengero rwagombaga kuba ubuturo bw'Imana. Imana yagombaga guhindura ahantu ho gusengerwa cyangwa se ahantu ho kwisengerwa, kuko Imana ntago ari Imana ibasha kuba aho abantu bayikoraho cyangwa se bakayishyikira nk'uko Salomo yagiye abisobanura. Ntago Imana yabasha gukwirwa mu nzu y'abantu biyubakiye, ahubwo mu cyubahiro cyayo yemera kwicisha bugufi igashyikirana n'umunyabyaha mu buryo umunyabyaha abasha gushyikirana nayo, kandi umutima n'intekerezo by'umunyabyaha bigakorwaho nk'ibiri kumwe n'Imana imbona nkubone. Rero mu mugambi w'Imana, Imana yatanze amabwiriza y'uburyo ubuturo bwera bwagombaga kubakwa mu wundi mugabane wundi, bivuye mu ihema ryagendananwa. Noneho ishinga ifatizo z'inzu, noneho iyo Salomo yubatse aribwo buturo bwerekanwa ahangaha. Ntabwo nagiye nsesengura cyane iby'ubu buturo cyane n'ibyakorerwagamo, ahubwo ndaza kugaruka cyane ku buturo bwera bw'umutima, ari nabwo bukomeye cyane kurenza ubundi muri ubu bwose. N'ubwo bwose Imana yagiye yigaragarizamwo, ari aho Imana iri, ari ideni yari yararemye, ari ubwo arahaye Abayisiraheli, ariko turaza kureba twebwe bitureba nk'abantu mu ruhande rwacu. Iki nacyo gikomeye cyane Imana idusaba kugira ngo dusobanukirwe cyane. Abayisiraheli igihe Salomo yari amaze kubaka inzu, amaze kubakira ubuturo bwera Imana, isengesho rye yagombaga gusenga yegurira ubuturo Imana. Imana yagombaga kwemeza yuko yemeye umurimo yagombaga gukora, cyangwa se uko gahunda y'inyubako yari yagenze, uhereye mu gice n'ubundi cya mbere cy'igitabo cya kabiri cyo ku ngoma, aho tubona Dawidi abwira Salomo umuhungu we ibyerekeranye n'uburyo yagombaga kuzakora ubuturo bwera, cyangwa se uburyo yagombaga kuzaremera Imana ubuturo, uburyo yagombaga kuzubaka urusengero, uburyo byagombaga kugenda. Ibi bice byose kugeza ku gice cya 5 bitwereka imyiteguro yabayeho n'uburyo bwo kubaka kwabayeho, nubwo tutari buze gutinda kuri iyi nyubako, ahubwo turavuga ku bijyanye n'uburyo iyi nyubako yaje kurangira n'icyakozwe nyuma y'uko irangiye mu gice cya 5 cy'igitabo cya kabiri cyo ku ngoma ku murongo wa 11. Hanyuma abatambyi bavuye ahera, kuko abatambyi bose bari biyejeje, ntibaragakurikiza ibihe byabo nk'uko byari biri, ahubwo hari ikibabuza. Kandi n'abarewe n'abatambyi bose, Abasafu na Hemani na Yedutuni n'abahungu babo bose nk'uko bari bambaye ibitare byiza, bafite ibyuma bivuga na negebu n'inanga, bahagaze iruhande rw'icyotero cy'iburasirazuba. Bari kumwe n'abatambyi 120 bavuza amakondera. Ubwo abavuzaga amakondera n'abaririmbaga bahuzaga amajwi, bumvikanishije ijwi rihuye, bahimbaza bashima Uwiteka, kandi barangurura amajwi yabo n'amakondera n'ibyuma bivuga n'ibindi bicuranga bahimbaza Uwiteka bati, Uwiteka ni mwiza kandi imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Nuko muri uwo mwanya inzu ihera ko yuzura igicu, ari inzu y'Uwiteka. Mbere yiswe inzu ya Salomo itaregurirwa Imana, ariko igihe Imana yari imaze kwinjiramo yari ibaye inzu yayo. Ni nayo mpamvu ku murongo wa 14 banditse ngo bituma abatambyi batakibasha guhagarara ngo bakoreremo ku bw'icyo gicu cyari cyamaze kugaragara kuri iyo nzu. Inzu yari imaze kuba inzu y'Imana, kandi Yesu aravuze ngo, byanditswe ngo inzu yanjye izaba inzu yo gusengerwamo. Hari ikintu kimwe Yesu yigeze kubwira abantu, yabwiye abantu muri Matayo igice cya 19. Matayo, ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo igice cya 19, ari naho turi buze kubona ibintu bikomeye cyane Imana yerekanye kandi yahishuye muri iryo jambo. Matayo 19, ndasoma amagambo ahari Yesu yavuze. Ni muri Matayo 21 ku murongo wa 12. Yesu yirukana abaguriraga mu rusengero. Nuko Yesu yinjira mu rusengero rw'Imana, yirukanamo abaguriragamo bose, yubika ameza y'abavunjaga ifeza n'intebe z'abaguraga inuma. Arababwira ati, byanditswe ngo inzu yanjye zitwa inzu yo gusengerwamo, ariko mwebwe mwayihinduye isenga y'abambuzi. Iki kintu Yesu yavugaga cyatumye inzu y'Imana noneho ubu bwa ubuturo bwera bw'Imana. Salomo yubatse inzu, yari inzu ya Salomo, Imana yijemo yitwa inzu y'Imana. Noneho Bibiliya Yesu yongeye kuvuga yuko inzu ihindutse isenga ry'abambuzi. Byagenze bite?
hari ikintu kidasanzwe cyabayeho Imana yerekanye cyayiteye kurakara cyane kiranayibabaza bitewe n'uburyo iyi nzu yari imaze kuba inzu yeguriwe imirimo yayo, yeguriwe aho guhererwa izina ryayo icyubahiro. Noneho ikintu kidasanzwe cyabayeho cyaje kurakaza Imana ni uburyo byagenze hano mu gice cya 36 cy'igitabo cya kabiri cyo ku Ngoma. Biranditswemo murongo 14, kandi abatambyi bakuru bose n'abantu baracumuraga cyane bagakurikiza ibizira byose bikorwa n'abanyamahanga, bakanduza inzu y'Uwiteka yiyereje i Yerusalemu, ya yindi Salomo yubatse, none Imana ikayiyereza ikitwa inzu yayo. Umva ikintu cyatumye iyi nzu yandura, ni ugucumura kw'abatambyi ndetse n'abantu na rubanda. Uwiteka ku murongo 15 aravuga ngo Uwiteka Imana ngo murongo 14, kandi abatambyi n'abakuru bose baracumuraga cyane bagakurikiza ibizira byose bikorwa n'abanyamahanga, bakanduza inzu y'Uwiteka yiyereje i Yerusalemu. Uwiteka Imana yabasogokuruza ikabatumaho intumwa zayo, ikazinduka kare igatuma, kuko yababariraga abantu bayo n'ubuturo bwayo. Ntabwo Imana ifata icyemezo cyo kugira ikintu ikora ku buturo, bwaba ari ubuturo yiremeye ubwayo, bwaba ari ubuturo abantu baremye Imana ikaza kwifatanya nabo mu kubana nabo muri ubwo buturo, itagize ikintu ikora cy'imbuzi. Hano biretubwiye ngo yarazindukaga kare gatuma, ikohereza intumwa zayo, igahagurutsa abagaragu bayo kugira ngo igire abantu, ikamenyesha abantu iby'umugambi wo kugira ngo yeze ubuturo, ubwo kugira ngo abantu bakure umwanda cyangwa se ikizira, kuko ikintu cyari gihumanyije ubuturo ni ugucumura kwabayeho. Kandi Bibiliya itwereka neza yuko ibi byose nk'uko twabibonye ubusobanuro bw'ijambo icyaha, uko Bibiliya byerekana kwica amategeko, kutizera ijambo ry'Imana nk'uko twagiye tubisobanukirwa, uburyo Imana yagiye bigaragaza, nibyo byagiye bibaho rero bituma bwa buturo bukomeza gukorerwamo imyanda. Ari nacyo cyatumye Yesu yinjiramo asanga icyagombaga gukorerwa mu buturo si cyo kiri kuhakorerwa. Arangije abona yuko atari ngombwa ko ibyo bintu bikwiye kwihanganirwa, afata icyemezo noneho cyo kugira ngo yongere ahindurire icyerekezo ubuturo Imana yari yatanze ku murongo n'ubusobanuro abantu babihaga. Hano ku murongo 16 hari amagambo avuga ngo ariko abo bantu Imana yabaga yabatumyeho bashinyaguriraga intumwa zayo, bagasuzugura amagambo yayo, bagaseka abahanuzi bayo, kugeza ubwo Uwiteka yabarakariye uburakari ntibabona uko babukira. Aya mabwiriza n'amabwiriza akomeye cyane yerekana ibintu byabaye ku Bayisiraheli. Yesu atubwira ibintu byabayeho, yirukana abantu, uburyo urusengero rwari rumaze guhumanwamo, ibyari bimaze kubaho, ndetse Yeremiya yongeye gusobanura aya magambo neza, ayasobanura mu buryo bwumvikana, agaragaza ibintu byabayeho, uburyo abantu bakoze aya marorerwa asatya, ndetse uburyo abantu bafashe icyemezo cyo kwimura Imana mu mitima yabo, bakihitiramo inzira iboroheye, kandi koko ibyo bahisemo byari iby'imitima yabo ibona ishishikariye. Yeremiya igice cya 7 umurongo wa 8, Imana ihinyura idini ry'uburyarya ibahanurira iby'ibyago. Umurongo wa 8, dore mwiringira amagambo y'ibinyoma atagira akamaro. Mbese mwakiba, mukica, mugasambana, mukaraha ibinyoma, mukosereza abari imibavu, mugakurikira izindi mana mutigeze kumenya, maze mukaza mukampagarara imbere muri iyi nzu yitiriwe izina ryanjye, mukavuga muti turakijijwe. Ibi nibyo biriho muri iki gihe. Bibiliya iravuze ngo mbese mwakiba, mukica, mugasambana, mukarahira ibinyoma. Aya namwe mu mategeko Imana yarondoye muyoherera abwiye Abisirayeli yagombaga kubahirizwa. Noneho ngo abantu bamara kubivuga, bamara kubikora mu mutima, oya ntabwo babuza kuza mu musengero, kuko Imana yerekanye yuko nibi bintu no mu musengero babizanamo. Barangije Bibiliya iravuga ngo maze abantu bakaza bagahagarara muri yanzu Imana yejeje, bakavuga ngo tugenje gute, turakijijwe. Hano hari ikintu gikomeye Bibiliya ivuga, ariko ari ukugira ngo mubone uko mukomeza gukora ibyo bizira byose. Ni nacyo cyatumye Imana ivuga ngo ndambiye guterana kubanza muri ibyaha. Muri iki gihe urabona amateraniro muri ino minsi n'amateraniro rwose hano yanditswe muri iri somo, ariko igihe kigiye kugera ubwo Imana igiye kuza ikirukanamo abajura n'abanyazi, inzu y'Imana ikaba inzu yo gusengerwamo. Kandi koko ubuturo ndaza kubabwira impamvu y'ibi bintu. Hano ku murongo n'ubundi wa 11, iyi nzu yitiriwe izina ryanjye yahindutse isenga ry'abambuzi. Ubusobanuro Bibiliya butanze kugira ngo inzu yihinduke isenga ry'abambuzi, cyangwa se kugira ngo inzu yari yaritiriwe izina ry'Imana yejejwe ihinduke inzu yo kuvumwa no gucirwaho iteka,
ikintu hano basobanuye gikomeye nuko uku gucumura hano ibi byaha barondoye ari nabyo abatambyi bakoraga na rubanda bagakora, byateraga Imana kugirira ifu ubuturo bwayo, igatuma ikohereza intumwa zo kugira ngo zigaragaze ikibazo gihari, bwa buryo bwo kugira ngo ubuturo bwera koko bwongere gusubizwa icyubahiro cyabwo cyo kwera. Ibi ni ubuturo bwera bwo mu gihe cya Salomo. Igihe cyaje kugera Imana ifata icyemezo, noneho ari nacyo ngiye kuza kuvugaho kugira ngo nerekanwe umusozo w'ubu buturo bwera uko byaje kugenda, hanyuma nza kugaruka ku buturo bwera bwo mu gihe cy'Abayuda, noneho nigarukire kera kabaye ku buturo bwera bwo mu gihe cyacu mu buryo bwihuse, kugira ngo nze kubereka iyi shusho yabyo mu buryo bwumvikana. Igitabo cya kabiri cyo ku Ngoma, igice cya 36 ku murongo 17 ho narindi, nicyo cyatumye abateza umwami w'Abakaludaya akicisha abasore babo inkota mu nzu y'ubuturo bwabo bwera, ntababarira umuhungu cyangwa se umukobwa, umusaza cyangwa se umusaza rukukuri, abo bose arabamugabiza. Icyatumye Imana yemera ko ibi bintu bibaho ni ugutandukira ko amahame Imana yari yarashyizeho. Imana yemera ko hazaho n'ibihano. Ubuturo bwera burasenyuka. Hano Imana yemereye ko Nebukadinezari asenya ubu buturo bwera, ariko Imana ntabwo yanejejwe n'uko inzu yayo yasenyuka. Ariko kuko ibitayirimo, Bibiliya itwereka yuko Imana itirirwa rwose ihangana n'umuntu, ahubwo Bibiliya iravuga ngo umwuka wanjye ntazahora arwanya n'abana b'abantu. Imana yibone yuko twanze kuyumvira mu buryo iba yategetse amabwiriza yakwiriye kubahirizwa, ifata icyemezo cyo kwigendera. Ari nayo mpamvu Yesu yavuze ku buturo bwera bundi bwongeye kubakwa bwa kabiri nyuma yuko bavuye mu bunyage. Ntabwo ndi buze gutinda kuri ayo mateka cyane, ahubwo ndivugira kuri ubwo buturo n'icyabubayeho n'icyo Yesu yabuvuzeho, kuko Yesu yavuze ku by'ubuturo bwera mu buryo bukomeye cyane. Matayo igice cya 23, Matayo igice cya 23 ndasoma mpereye ku murongo wa 29. Matayo igice cya 23 ndasoma mpereye ku murongo wa 29. Hari amagambo avuga ngo, mwebwe abanditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe, muzabona ishyano uko mwubaka ibituro by'abahanuzi mukarimbisha inzibutso z'abakiranutsi, mukavuga muti iyaba twari turiho mu gihe cy'abasogokuruza ntituba twarafatanyije nabo kuvusha amaraso y'abahanuzi. Uko niko mwihamye yuko muri abana babisha abahanuzi. Ngaho nimwuzuza urugero rw'abasogokuruza banyu, mwanzoka mwe mw'abana b'ishiramwe, muzahunga mute iteka rya Gehinomu. Nuko rero kubw'ibyo ngiye kubatuma abahanuzi, abanyabwenge, abanditsi, bamwe muri mwe muzabica mubabamba, abandi muzabakubitira mu masinagogi yanyu, muzabirukana mu midugudu yose bazajyamo, maze muhere ko mugibwaho n'amaraso yose abakiranutsi yaviriye mu isi, uhereye ku maraso ya Abeli umukiranutsi ukageza ku maraso ya Zekariya mwene Berekiya, mwiciye hagati y'ahera h'urusengero n'igicaniro. Ndababwira ukuri yuko ibyo byose bizasohora ku b'iki gihe. Yesu yavugaga ku bantu bariho muri kiriya gihe ikintu gikomeye cyane muri iri somo, kigaragaza ibintu byabayeho. Abantu beretswe ibijyanye n'igishushanyo cy'ibyabayeho. Burya Bibiliya yerekana neza yuko ibyabaye bizongera bikaba, ko ibintu byahoze mbere ariko byongera bigasubiraho no mu kindi gihe. Uko ubutumwa bwagaragaye mu gihe cya mbere ari nako bwongera kugaragara muri iki gihe. Ndagira ngo babwire ikintu gikomeye cyane. Igihe Abayisiraheli bendaga gucungurwa ngo bakurwe muri Egiputa bajyanwe i Kanani, Yosefu yarababwiye ngo bene data ngiye gupfa, ariko Uwiteka ntazabura kubagendera ngo abakure muri iki gihugu. Ariko naramuka bakuyeyo, muramenya amagufa yanyu ntimuzasiga muri iki gihugu, ahubwo muzayajyane muyashyingure mu gihugu cya sogokuruza i Kanani. Ariko ikintu gikomeye ndagira ngo babwire ngo nubwo Abayisiraheli bahagurutse bakava muri Egiputa bakagenda bikoreye amagufwa, abantu bagezeyo ni 2 gusa, abandi bashire mu butayu 1000 bigera kuri 600 byose. Amagufwa agerayo, abantu bazima ntibagerayo. Amagufwa yavuye muri Egiputa agera i Kanani, ariko abantu bazima batekereza ntibigeze bagerayo. Burya ndagira ngo babwire ngo uko byagenda kose abantu turiho muri iki gihe twishingikiriza ku butumwa Imana yatanze buhaye abagaragu bayo. Pawulo Imana yamunyujijemo amagambo yo, baye kubona uko ba Petero byagenze gutyo, ariko Bibiliya ihamya kwizera kwabo yuko kwashimwe nayo ibembera nk'abantu bakiranuka, kandi ibyabo barabirangije. Ariko ikibazo gihari ni uko aya magufwa yabo azagera i Kanani, ariko abantu bayikoreye ntibagereyo. Muri iki gihe niko biri. Abenshi bitwa ko ari ababwiriza butumwa, abenshi bitwa ko ari abavugira Imana muri iki gihe, ni abantu bikoreye amagufwa y'abantu b'Imana bapfuye, ni abantu bikoreye ubutumwa babwirije muri icyo gihe, ariko ubutumwa batanze nicyo Yesu hano yavuze ngo, hano yaravuze ku murongo wa 30 ngo umurongo wa 29
mwebwe abanditsi n'abafarisayo mwandyarya muzabona cyane kuko mwubaka ibituro by'abahanuzi mukarimbisha inzibutso z'abakiranutsi. Yerekanye neza yuko ibintu dukora tuba turi kwerekana neza yuko amakosa yakozwe abandi ibyaha bakoze twe ubwacu tutabigwamo, ariko Imana ishaka kugira ngo itwereke neza yuko dukwiriye kwigira ku bintu byabaye kuri bagenzi bacu kugira ngo natwe dutinye mu mutima. Iki rero nicyo cyerekana neza yuko Yesu yavuze ibyerekeranye n'ubu buturo, uburyo ubuturo bwera abayuda bari barahawe bwari bumaze kwangirika, ndetse Yesu agasanga iyi nzu y'Imana yarahindutse isenga ry'abambuzi, bigatuma afata icyemezo kimeze gitya ku murongo 37 mu gice cya 23 aho twari turi. Yerusalemu, Yerusalemu wisha abahanuzi ugatera amabuye abagutumweho, ni kangahe nshaka kubundikira abana bawe nk'uko ibundikira imishwi yayo mu mababa yayo ntimunkundire. Dore inzu yanyu muyisigi wari umusaka. Ndababwira yuko mutazambona muhereye none kugeza ubwo muzumva ngo hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Yesu arababwiye ngo dore inzu muyisigi wari umusaka. Yesu yarigendeye, inzu sigara ari kirangara nta busobanuro na buke ifite, kandi nk'uko Pawulo yabivuze, inyumba iba nziza cyangwa se agaciro k'icyubakwa kaba agaciro kacyo cyangwa se kigira uburemere bitewe n'ikintu gikorerwamo. Uko tubibonye igihe Yesu aramaze gusohoka muri iyi nzu nta kindi kintu cyari gihari. Mu bintu bikomeye cyane Pawulo yavuze ngo ibyo byose byabaye kugira ngo bitubere kabarore. Nk'uko tubibonye, uku kutizera kwabonetseho, uku gucumura kwagaragaye kwatumye ubuturo bwera Imana ifata icyemezo cyo kugira ngo ibusenye. Icyo tumaze kubona ahangaha yari inyubako abantu bubatse, Imana y'ubwayo ntiruhanye n'umuntu, ahubwo ifata icyemezo cyo kwigendera nk'uko Bibiliya bivuga, umwuka wanjye ntiyaruhanye n'abantu. Imana itegeka umuntu, Imana imubwira uburyo akwiriye kubaho, Imana imuhamagarira kugira ngo noneho yongere kugirana isano nayo mu buryo bwuzuye. Ubu ni ubuturo bwera bw'ibigaragara bwagiye bwerekwa, ariko ubuturo bwera ngiye gusoreza hano ubuturo bwera bw'umutima, uburyo Imana iva mu mutima w'umunyabyaha ikigendera. Ni nacyo nashakaga kuza kugira ngo mwumve muri iri somo ryo kwezwa k'ubuturo bwera. Ubuturo bwera bwa mbere bwagiye butwereka uburyo Imana y'ubwayo yiyereza ubuturo bwayo, ariko ubuturo turi kureba ni nabwo tugiye gusorezaho, ni uburyo igihe cyose twemeye kuba ibikoresho by'Imana, Imana igomeza kuba hafi yacu kandi tukitwa ubuturo bwayo koko. Pawulo irwandiko rya Efeso, ndimo ndagana aho ndibuze kuza gupfundikirira aya magambo kugira ngo tuze kumva neza ubusobanuro bwayo. Abefeso igice cya kabiri, urwandiko Pawulo rya Efeso igice cya kabiri, ndasoma mpereye ku murongo wa 19. Nuko ntimukira abashyitsi n'abasuhuke, ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera abo mu nzu y'Imana, kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ariko Kristo Yesu niwe buye rikomeza imfuruka. Muri we inzu yose iteranyijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera rw'Umwami Yesu. Muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu buryo bw'umwuka. Noneho umuntu ntabwo yabaye yanze igaragara, kuko Yesu yaravuze ngo dore iyi nzu yanyu muyisigi wari umusaka. Ibyari inzu y'ibigaragara noneho byarimutse kugeza ubwo noneho twabonye Bibiliya yerekana neza yuko umwenda warukingirije rero nahera cyane wari utabutse. Imana noneho yari haye uburenganzira buri muntu wese yo kugira ngo buri wese ahinduke ubuturo bwera ku bushake, cyangwa se itangazo ryari ritanzwe ngo bandemere ubuturo bwera. Kumbirwa kwaryo kwagombaga guhamagarira Imana, cyangwa se kwagombaga kureka Imana kugira ngo inezezwe n'igikorwa umuntu yakoze ibashe guturana nawe, cyangwa se iturane nawe nk'uko ijambo ry'Imana ribyerekana. Rero Pawulo yerekanye neza yuko twongera kubakwa natwe tugahinduka inzu yo kubabwamo n'Imana mu buryo bw'umwuka. None umuntu ababwamo n'Imana bigenze gute, mu buhe buryo? Abaroma igice cya 9, Abaroma, rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma ni mu gice cya 8 umurongo wa 9, hari amagambo avuga ngo ariko mwebwe ntimuri aba kamere, ahubwo muri umwuka, niba umwuka w'Imana aba muri mwe. Ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo nawe ntabwo aba muri we. Mu buryo bwumvikana, ahantu umwuka wa Kristo ari ni naho Kristo ari. Kandi tumaze kubona yuko birabangwa twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, Kristo niwe buye rikomeza ifuruka. Muri we turubakanwa kugira ngo duhinduke inzu yo kubabwamo n'Imana mu buryo bw'umwuka. Noneho kugira ngo Imana iture muri twe mu buryo bw'umwuka, ikintu tubonye aha ni uko umwuka wa Kristo uba muri twe. None ikigaragaza ko umwuka wa Kristo uri muri twe ni iki? Bibiliya yaravuze ngo umwuka w'ukuri naza azatsinda n'isi abemeza iby'icyaha, ibyo gukiranuka, iby'icyaha kuko batanyizeye. Kandi icyo mwuka wera akora ni uko ahesha umunyabyaha kwihana kugira ngo umuntu yongere kuba inzu yo kubabwamo n'Imana, kuko icyaha nicyo cyatandukanyije umuntu n'Imana. Bibiliya iravuga ngo turimo umuntu agira ishusho yacu ase natwe,
yaremye umuntu utunganye, wa wundi wari ufite ibitekerezo by'imbonera, wa wundi wari uhuje n'icyo Imana yashakaga. Ariko icyaha kimaze kuboneka mu muntu, iby'Imana umugambi wayo byahise bihinduka. Ari nayo mpamvu ibintu tuba turimo ari ibintu byo gusana. Umuntu ashyiraho ikiremo hamwe, ejo uyu munsi agashyiraho kamwe, ejo undi agashyiraho akandi. Burya ibintu by'Imana byashize mu muntu. Ni nayo mpamvu Imana ikoresha ingamba zose zishoboka kugira ngo umuntu yongere kwibona muri gahunda zayo, kuko umuntu yabaye nk'umuntu utakaye rwose, aratakara bikomeye cyane ku buryo ibyasabye ibyangombwa byose ijuru ryagombaga gutanga kugira ngo umuntu yongere kwibona muri gahunda zayo kandi yongere kubona urukundo rwayo mu buryo bukomeye. Ariko ikintu tubonye aha ngaha, kugira ngo ubuturo bw'umutima Imana ibuturemo, ni uko umwuka wa Kristo ugomba kuba umurimo. Kandi uyu mwuka ni nawo mwuka n'ubundi Yesu hano yatubwiye ngo umuntu atahinduka inzu yo kubabwamo n'Imana mu buryo bw'umwuka. Kandi ibi bintu nibyo bituma noneho Imana yongera gusohora, yongera kwifatanya natwe kandi ikabana natwe, kuko Bibiliya iravuga ngo mbana n'abafite imitima yejejwe. Iki nicyo Yesaya yavuze hano muri Yesaya 36. Reka ngaruka kuri iri somo kugira ngo nze gusobanura iki kintu cyumvikane neza. Yesaya 66 hari cyo umuhanuzi w'Imana Yesaya yavuze. Hari amagambo ariyo avuga ngo Yesaya 66 umurongo wa mbere, Uwiteka aravuga ati, ijuru ni intebe yanjye, isi nayo ni intebe y'ibirenge byanjye. Muzanyubakira nzu ki? Kandi aho nzaruhukira hazaba ari hantu ki? Kuko ibyo byose ukuboko kwanjye ariko kwabiremye, bitarabaho byose, niko Uwiteka avuga. Ariko uwo nitaho ni umukene ufite umutima umenetse, agahindishwa umushyitsi n'ijambo ryanjye. Iki nicyo Bibiliya ivuga ku byerekeranye n'iby'uyu muntu Imana yemera kubana nawe, Imana yifuza ko agomba kuba bugufi bwe. Imana uyu nguyu yihamije ugomba kuba bugufi bwayo, ni umuntu uhindishwa umushyitsi n'ijambo ryayo, kandi koko akumva yuko hari icyo arikeneyeho. Ari nayo Yesu yavuze ngo ahiriwe abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, nibo bazahaza. Koko iki nicyo gituma Mwuka Wera yegereye umuntu, kandi Yesu yaravuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko ye, nanjye nzasaba umwuka Data awubahe ku bwanyu. Kandi Yesu ayo masezerano yatanze agomba kuyasohoza nk'uko ari. Icyo twabonye rero, ikimenyetso kigaragaza yuko ubuturo bwamaze kuzura, ni uko Imana ibuturamo igihe twamaze gutera intambwe Imana yatuyoboyemo, aho ibintu bigusoreza. Bibiliya iravuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura, nzinjira we dusangire. Igihe ijwi rya Mwuka ryumvikanye, ibi bintu biba bigomba gusobanuka neza. Nimusoma mu bifuzwe byose, ni mu gitabo cy'ibifuzwe byose, ni ku ipaji ya 332, harimo amagambo yerekanye ibijyanye n'irarika ry'Imana n'uburyo bikorwamo. Basobanurira ijambo gukomanga k'urugi kwa Mwuka Wera, bananditse baravuga ngo igihe ibyanditswe byera bisomwe, umuburo wose Imana ibitanze muri ryo, yaba binyujije muri iryo jambo, yaba binyujije mu bagaragu bayo, ni ijwi rya Mwuka Wera riba rikomanga risabwa kugira ngo rikingurirwe. Ngiyo ritumviswe ngo rihabwe agaciro igihe rikomanze, ngo ntabwo biba byoroheye iyo uryumvise kuzongera kurikingurira mu kindi gihe rizazira. Umutima w'umuntu ugenda ugera mu mwijima wo kwinangira. Bibiliya rero ni impamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo uyu munsi niwumva ijwi ryayo ntiwinangire umutima. Turi mu gihe Imana idusaba kugira ikintu dukora, Imana idusaba kugira ngo dufatanye nayo, kandi twisunga imbaraga zayo kugira ngo haboneka kwezwa koko. Ariko bidatinze, igihe hamaze kugaragara ikintu gihumanya ubuturo bwera nk'uko twamaze kubibona, Imana ituma intumwa zayo. Iki ni nacyo bigendereye. Ntugire ngo uyu mugambi no kugira ngo tukubwire cyangwa se umbe icyo amatwi yawe yabasha kunezezwa nacyo, cyakunezeza kumva kigukoza ku mutima, kigakangura amarangamutima. Ahubwo icyo Imana ikorera ibi byose ni ukugira ngo yerekane ikibazo kiri mu buturo, hanyuma kibasha gukurwamo ubuturo bwera bwezwe, hanyuma Imana inezezwe nuko ahiri hari umutuzo kandi hari ukwera gukwiriye. Ibi rero nibyo n'ubundi Petero yavuze mu rwandiko Petero yanditse mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero, igice cya 20, hari amagambo, igice cya 2 umurongo 20, hari amagambo avuga ngo niba kumenya neza Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza ko arabateye guhunga mukava mu by'isi byonona, maze abantu bakongera kubyiziringamo bikabanesha. Niba gukunda Yesu no kumenya ibye
byarateye abantu guhunga iby'isi byonona, bigatuma ibyo bintu bibabera ikimenyetso cyo kugira ngo Imana ishime umurimo wabo yemere kubana nabo. Ubwo butura Imana yagombaga kubiburimo, kandi umwuka wa Yesu agombaga kuba muri uwo mutima kugira ngo bihamenye yuko Imana ituye muri bo. None rero umva ikindi kintu gikomeye, bakava muri ibyo by'isi byonona bakongera kubyiziringamo bikabanesha. Ibya nyuma byabo biba bibi kurusha ibya mbere. Icyajyaga kubabera cyiza iyo batarigeze kumenya inzira yo gukiranuka, biruta uko basubira inyuma bamaze kuyimenya, bakareka itegeko ryera bahawe. Ibyasohoye ni iby'uyu mugani w'ukuri ngo imbwa isubiye ku birutsi byayo, kandi ngo ingurube yari yiyuhagiwe isubiye kujya kwivuruguta mu byondo. Ngiki kintu gitera Imana agahinda, ari nacyo muri uyu mugambi wayo nifuzaga kukubwira mwene data. Ntabwo Imana yifuza yuko aho ubuturo bwejejwe hongera kuvuga aya magambo avuga ngo dore iyi nzu misi igihe wari umusaka. Igihe cyose habayeho ikintu cyakanduza ubuturo bwera, Imana ntiyirirwa iteza rwasereri, ntiyirirwa izana intambara za ngo turwane, ahubwo yifatira icyemezo cyo kuvuga ngo umwuka wanjye ntazahora arohanye n'abana b'abantu. Ndagira ngo mbabwire ikintu gikomeye, abantu bose Imana yamenyesheje umucyo wayo, abantu Imana yamenyesheje umugambi w'ikibashakaho, bakamenya ijambo ryayo ko ari wo murongo w'ubushake bwayo, bakabwirwa neza yuko ari ryo bakwiriye kumvira kurenza ibitekerezo by'abantu n'ibindi bintu umuntu uwo ari wose yashyiraho, bagasogongera ku by'Imana y'agakiza nk'uko Pawulo yabivuze, ariko barangiza bakabivamo. Hano icyo tubonye ni uko ibya nyuma by'abantu biba bibi. Ubu buturo bwera nimba Imana yabushimye ikabubamo, iyo hatabayeho kwitonda, ibyo guhumanya ubu buturo bwera biba biri hafi. Niyo mpamvu umunyamigani yavuze ngo rinda umutima wawe kurusha ibintu byose birindwa, kuko iby'ubugingo ari mwo biri. Nimba iby'ubugingo byose biri mu mutima, aho Imana ishaka kubibika bukaba ari ububiko bw'iby'ubuturo bwayo byose, Imana yifuza ko imitima yacu ihinduka ikigega cy'ubuturo bwayo, aho tukakira isoko y'ubugingo, tukakira amazi y'ubugingo, tukakira umutsima w'ubugingo. Ariko noneho ntabwo tubyakire kugira ngo bibe muri twe gusa, ahubwo bikwiriye kuba ari impumuro ihesha ubugingo twebwe. Icyo twabona rero gikwiriye cyane ni uko mu mugambi w'Imana, Imana yifuza yuko dusobanukirwa neza n'icyo dukwiriye gukora, ikamenya yuko dukwiriye kumenya yuko amahirwe twahaye dukwiriye kuyakoresha neza, kandi uko byagenda kose vuba bidatinze, aho Imana intumwa nyuma y'uko ubutumwa buvuyeho, ndagira ngo mbabwire ngo iri somo rirasohoye mu ryumve, kuko Imana yababariraga ubuturo bwayo, yarazindukaga igatuma, ikohereza intumwa zayo, ikabwira abantu icyo bagombaga gukora. Icyo Imana itegeka umuntu muri iyi saha ni ukwitandukanya n'igisa n'ikibi cyose. Ikintu cyose Imana yabujije mu ijambo ryayo, icyo Imana yanga, icyo itemera, icyo yemera, icyo ubushake bwayo buhakana cyose kikwiriye guhakanwa n'umuntu wese uzi icyo ubushake bwayo buvuze. Icyo yemera umuntu akwiriye kugihagararamo nk'uko kiri. Icyo ni cyo Imana ihamagarira abantu muri iki gihe. Ariko kuko Bibiliya itubwira ngo ntabwo umwuka wayo azahora arohanye natwe, nihatabaho kumvira iryo rarika, Imana yizifatira icyemezo cyo kugira ngo itaza gukomeza guta igihe kuri uwo muntu. Ariyo mpamvu nababwira ngo vuba bidatinze Imana iri gufata icyemezo kuri buri mutima wose wamenyeshejwe cy'ubushake bwayo. Ari niyo mpamvu bashaka kugira ngo mbereke neza uburyo ubuturo bwitwa ubw'umutima, kuko Bibiliya iravuga ngo ese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera. Umutima ushobora kuba ubuturo bw'Imana, aho Imana igomba kubiri, aho Imana igomba kwerekanirwa, aho ubushake bwose abantu bose bari mu isi bagomba, kuko aho turi naho Imana dukiza kugira ngo twerekane ubushake bwayo. Kandi ubuturo bwera abantu babuzamo babasha kuboneramo ibyiringiro. Abantu batwegera bakwiriye kubonera ibyiringiro kuri twe, bagomba kutuboneraho ibyiringiro n'ihumure. Ariko muri iki gihe kwera kw'Imana ntabwo kuri kugaragarira kuri twe, kandi Bibiliya yavuze ngo kwera kwanjye kuzagaragarira ku banyegera. Rero niba twegera Imana kandi kwera kwayo kutari kwerekanirwa kuri twe, biragaragara yuko mu buturo bwacu harimo ikibazo. Suzuma urebe niba ubuturo bwawe koko Imana yabiburimo, cyangwa se ukaba warabuhumanyije. Kwinginga kw'Imana kukaba kujya gutuma ubuturo bwawe Imana ibuvamo, kandi nibuvamo iherezo ryawe no gucirwaho iteka. Reka Imana igushoboze gutekereza cyane ku cyo wishingikirijeho, utekereza cyane ko niba umwuka wa Kristo akiri muri wowe, utekereza cyane niba uhabanye n'ijambo ry'Imana, kuko Yesu yaravuze ngo umubiri ntacyo umaze, umwuka ni wo uhesha ubugingo. Amagambo babwiye niyo mwuka kandi ni nayo bugingo. Umwuka w'Imana uhabanye n'ijambo ryayo, kandi igihe ijambo ryayo rihari n'umwuka ubuhari.
Imana idushoboza kugira ngo umwuka wa Kristo ari nacyo kimenyetso kigaragaza yuko ubuturo bw'Imana koko ari byo mitima ikiburimo bugaragare yuko koko Imana ikiri kumwe natwe, kuko byose bishobokera wizeye, kandi mu gihe turi kumwe n'Imana nta kidashoboka. Imana y'amahoro tugirire neza, kandi ubuntu bw'Imana koko bwa bundi yasezeraniye umunyabyaha wese wifuza kwisunga imbaraga zayo ubane namwe mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Turagushimiye Imana yacu mu mbabazi zawe, tugushimiye yuko wagennye ibyiringiro bikwiriye ndetse ukabyongeraho ubuntu n'urukundo mu ijambo ryawe, ukabihumurisha umutima w'umunyabyaha wari hihebye ubwo yaramaze gutandukana nawe. Tugushimiye ko Kristo yaje kugira ngo yongere kwerekana ingoma yawe bundi bushya, ndetse agatuma abagaragu bawe bagiye batandukanye kugira ngo bongere guhamya iby'iryo jambo, ari naryo tumaze kumva muri uyu mwanya. Uturinde kuba twagira igitsitazi gihumanye icyo ari cyo cyose twakomeza gushyira mu buturo bwawe. Imibiri yacu dusaba ko iba yejejwe. Ijambo ryawe riratubwira ngo Imana y'amahoro itweze rwose, twebwe ubwacu ubugingo, umwuka n'umubiri birarindwa bitazabaho umugayo. Kwezwa rero Imana ishaka ku buturo bwacu ni uko imibiri yacu igomba kuba isa nk'uko Imana ishaka, ubugingo bwacu bukaba ari uko buri, umwuka wacu ukaba umeze gutyo. Nibwo Imana igomba gushima igikorwa cyacu kandi igakomeza guturana natwe nk'uko bikwiye. Udushoboze kuko si umurimo wacu ku bwacu twabasha kugeraho, ahubwo tubashe kubw'imbaraga zawe kugira ngo tubashe kugera kuri urwo rufatiro twifuza kugeraho. Koko ni ikibitsanyo kiri muri Kristo Yesu, uderere kugira ngo tugisingire, kandi nk'uko byose bishobokera uwizeye de kugira imitima yizeye, iteguye kudukorera ibirenze ku intekerezo zacu zitekereza. Byose rero bidushoboze, kandi Imana y'ubuntu watanze kugira ngo ibashe guhumura imitima yacu n'intekerezo, itere imitima yacu kumva amagambo yawe mu murongo arimo, kandi igikwiriye gukorera imitima yacu utirinde kuba twagishyiraho inkomyi ari yose ku mitekerereze yacu ipfuye, ahubwo ude kumvira Mwuka Wera ndetse n'ijambo ryawe. Njye tugusaba mu izina rya Yesu.